Bombori bombori, ikiganiro cya Radiyo Urumuri. Iyi nimero se kandi mpamagaye ni iyande? Nimero y'enkoni, reka nyakire ntumve ntawe wamenye ko numva mfite ubwoba, ariko nawe se nyifate? Oya, reka nyifate. Alo, alo. Uranyumva? Ni Mutagatifu Mutoka mbari muvugana. Ntabwo nkumva neza. Halo, yego, ni Bombori bombori muvugana. Mutagatifu Mutoka mbari. Bombori bombori, ninde tuvugana? Ntabwo unyumva, ntabwo unyumva. Njyewe ndakumva 6 kuri 5. Inde? Ni Mutagatifu Mutoka mbari. Ko nakuzi? Ni Mutagatifu Mutoka mbari. Mutagatifu Mutoka mbari? Iryo zina ko narizi? Ntabwo nkibarizwa aho ngaho, narimutse. Urumva, nabonye imibereho y'aho ngaho igoye, manika inkweto rwose, namanitse inkweto hashize igihe. Jyewe se uranze? Ntabwo unyibuka se? Nyine urumva nahumaga amapine mu Rugwiro. Ziriya modoka zose zo mu Rugwiro n'igihe wahumaga amapine yazo. Oh, sorry, ntabwo nari nakumenye. Oh, ese urabivuga, urabizi, ubuzima bwa hano busigaye bugoye, noneho byajemo n'icyorezo. Ahubwo se ubwo wagiye coronavirus yarageze hano? Oya, njyewe maze igihe ngiye, maze igihe ngiye, nagereye hano rimwe na wa mujama wakinaga basiketi witwa Kobe Bryant, ntabwo umuzi? Oh, ye baba we, uzi ukuntu uriya mujama namwemeraga niko? Rwose muri kiriya cyumweru nanjye nibwo nageze hano. Nahasanze abantu barimo ba Christophe Matata, ba Michael Jackson, bose bibera aha. Hano hari abajama benshi man, abantu bose mwabuze aho ngaho bibera hano. Uvuze ngo nde? Uzi ko muri iyi minsi nahuye na Mohamed Ali, wa wundi wajyaga aterana amakofi, ari gukora pompage. Yavuyemo umusore usobanutse bya hatari. Uvuze ngo nde? Mohamed Ali wari umubokiseri? Nawe turi kumwe hano. Hari abandi batipe. Ahubwo nari nibagiye kukubwira, uzi ko na Katawuti ejo bundi twahuriye hano? Wa mutipe witwaga Ndikumana Hamadi Katawuti man. Man, nawe reka kumbeshya. Ubwo se Katawuti kandi mwahuriye hehe? Katawuti twahuye mu gitondo ari gukoresha ifuma bya hatari. Wow, none se ko hano yakinaga muri Rayon Sport, aho ngaho yabonye indi kipe? Urumva nyine hano hari amakipe atandukanye. Ngo arimo arashakisha ikipe yazakinamo muri ino minsi. Man, yazanye itoto, ntabwo wamenya ko ari Katawuti wa kera wari uzi. Mbese abagowe ni abakiri aho ngaho, ahubwo sinzi icyo mukihakora. Man, byihorere, ubu noneho ibintu byarivanze, byajemo coronavirus. Mutagatifu Mutoka mbaje, icecekere, ntabyo uzi. Ibyo bintu nabyumvise ejo bundi. Ubu twese gahunda ni guma mu rugo. Abajama bari kugenda bisunika baza hano babyigana man. Ejo bundi nakubitanye imitwe na wa mutipe wacurangaga witwaga Manu Dibango. Uzi ko ngo nawe yaba yaraje hano aricyo kintu ahunga? Ariko man, ibyo bintu ko numva bikomeje koreka imbaga aho ngaho, ubwo aho ngaho muracyahamara iki? Ese ahubwo man, uracyatuye hahandi nagusize utuye? Urabivuga se urabizi man? Ubu noneho byajemo imikasiro, ndacyatuye muri Bagirirahe. Ngo uracyatuye hehe? Ndacyatuye muri Bagirirahe man. Musigaye muhita se muri Bagirirahe? Ko mperuka muhita ubundi muri Barnyahe? Nanze gukoresha iryo jambo kubera ko turi ku meza. Bombori bombori, ba wihanganye gato njye gukaraba intoki, ndabona Mutagatifu Nyirakamana aduhamagara ngo tujye kurya. Dore iki gitelefone nacyo. Mutagatifu Mutoka mbaragiye, namubajije niba Kizito Mihigo yarabagezeho. Ibaze ko agiye nanamubajije niba DJ Mira yarabagezeho. Bombori bombori, ikiganiro cya Radiyo Urumuri.